Uratinda. Urimo satani sha, ntabwo ari gusa. Uko bikaze. Aha turashize none. Kubitisha amaboko abiri. Ngaho. Ni so. Reka mukubite. Amaze iminsi yiba, amaze iminsi aho ko ngo tujye kubinza kwa pasiteri. Isomo, yumvise isomo, yumvise isomo. Ibintu biransekeje, bituma nseka kabisa. Wera ikirongoro, ikirongoro. Arutse no kumbwira ngo Ikirongoro. Ariko biranababaje. kubwira abandi kumva. Hano ni gute muhaje muzima yiba? Kubite. Kubita. Kubita. Ushaka kuzanyiruka. Wageza kwa ndakumvisha. Uzi no gukubita, nzaguha akazi nakurusha umusenzi. Nagiye bwira rubanda. Ijambo rimwe. Ikibwira rubanga. Ijambo rimwe gusa. Kirabava mu mudugudu wa Gacica. Kibwira abantu se. Ijambo rimwe. Uko kimeze. No barakisha. Utamucira se wagicuka. Afite n'ikindi. Hora discipline nke. Kubera iki tutagura mituweli z'abana? Mukubitira icyo. Mituweli z'abana. Bari mu cyiciro, bari kubita. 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 Arasabye umuyobozi. Urasabye umuyobozi w'umuryango wowe. Muri kirongoro, muri Utangira kirongoro. gutuma umuyobozi wa soni na soni. Mu kirongoro, mu kirongoro, mu kirongoro. Ntabwo mugitanga icyiciro muyobozi. Tugiye kongera tumukubite ngo nishaka zo kunsunika nkikubita hasi. Tangira sha. Nibyo. Ya mbere. Wasunika umuyobozi wawe. Kubera iki tutagura mituweli? Umuyobozi ngo aragitanga. Mituweli yobeye ko ari ingenzi, ndakubaza, mituweli yobeye ko ari ingenzi. Bari mu cyiciro. Umuyobozi ntabwo mugitanga Urabona icyiciro. ubyaye abana barindwi, kuboneza urubyaro byarakunaniye. Ubuyobozi bwampaye rugari. Wowe ukubita umuntu ushaka kumwica. Ushaka kumwica wowe. Ushaka kumwica wowe. Oya da. Jya hasi nawe. Kwihanira wowe bibujije. Umuyobozi, umuyobozi, umuyobozi. Umuyobozi, umuyobozi, umuyobozi. Ariko iki wowe? Ariko iki wowe? Ariko iki? Umuyobozi nawe rwose. Kubita babarira rwose. Umubwire. Mubwire ijambo rimwe, umugira inama. Rimwe gusa. Umva ngarikora, umva ngarikora, umva ngarikora. Muhane, muhane. Oya wekwe. Eguka ijambo, ijambo rero, ijambo, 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 ijambo ngiye kumubwira cyo kumugira inama. Vuga ijambo rimwe. Ariko se umuyobozi aravuga nakubwira uti ariko se wowe. Umva rero nkwereke, nanjye ngenda kugira inama yo gukoresha amaboko, ukihangira umurimo, ugakorera urugo rwawe. Vuga ijambo rimwe wagicucu. Rimwe mvuze ringahe? Vuga ijambo rimwe. Ntuzongere kwiba. Mubwire ijambo rifite imbaraga. Ayiwe. Ntazongere kwiba. Ibyo se birahagije. Burasa njya kumubwira rimwe. Agukunda, agukunda. Njya kumubwira rimwe. Haje.